Gutya ah, Ako kantu ucishijemo ntabwo kari ngombwa. Yahise ajya mbere mutera. Rero utari ngiri. Yewe, baramuswikiriye. Bavuze ko ntibirebe bw'umushahara kuko. Ntabwo mubivuga na rimwe, ndabivuga iminota 20 kandi mbica hejuru ndabyinjiramo. Wigendera. Ariko yatwaje nabi, izina ry'Imana, kuko twaraye twihinahinnye ngo araza aryame. Ahubwo ahubwo bagomba tuguhanira wowe. Yakoze iki? Kuva saa 9 z'ijoro ubuza abantu kuryama wanjye. Ubwo arahana Arisene. Arisene niwe byose wabitangiye. Mu gicuku yahagaze gutya, turavuga ati amagini aratwishe. Noneho gakweto yaje, Honorine nawe ntajya aryama gutya, kanya shwi, kanya shwi. Arisene, wavuze iki ku ishuka? Umwe yatwaye ishuka twari turyamyeho, nta muntu n'umwe ubyutse, yarayisosoreye. Uri mulungi nnyo, nanjye ndisede. Byanze, ntabwo ayikora. Urarwaza koko imifuko nyuma. Yasine ni umuntu witwa neza, umeze nka bya binini bita Sindavuge, sinjya kuvuga. Ahita arajya aho ngaho. Oya, guhita urajya hariya. None se ajya hariya se afata abantu Mfite ikibazo. bariya. Njyewe ndafata. Hanyuma nimajya Wowe wafata bariya. Karinga nayo nigire hepfo. Icara rero, icara hano. Ariko yari afite ibara. Arakomeye mwana nawe. Yicare hariya. Aho kwishyira ku Ubizi, uko ubizi neza, uko ubizi, hari umubano dufitanye njye nawe, urabibaza impamvu baba twicara hano. Ibyo wahita none. Nawe werekeye aho ngaho muzamure. Mbere yagiye yoroheye ku kibuga. Ntakukangana, ntakushoka n'imigeri sawa, nanarakaye rero maze igihe niga technique yo gukubita abantu bansumba, mwumve ngo namushobora rero. Ubaca munsi. Reka kagohera aza bamubitira. Arwane hano yitonze, atamena kamera. Ndwana nanjye. Muri sararanga ndagukubita. Neza ko umutware w'ibizwe niwe wakoze kubigisha. Nimugende mu maduri ntuzi. Mujyane mu manure kiriya gisabo. Umuntu muremure. Shira kiriya gisabo ma. Ariya njye ntabwo mbavuye mu bantu bajyayo, umuntu muremure. Afite ababyeyi bombi. Bigenda gute? Bigenda gute se? Wansobanuriye n'ubu. Genda ugifate none. Nyine wansobanuriye gutwara. Ntabwo uzarunga, ntabwo ushaka ubukwe se? Byari bikaze. Ntabwo se uri wakoze igihe ukwe mu bara ryiza, mu bara ryiza, niba ari urukundo niwe wakoze ubukwe. Nawe. Wayiguhaye urabyanga, none ubu nakomereje hano. Yaziritse. Ahubwo hindukiza ubyinishe. Ntako ntakibereye, ntakibereye. Amabwiriza ukuri muri abacantege. Umuntu. Azamu, sinakugize umusitari. Jegera, jegera. Suza ngo ukiri umukobwa wageze mu rugo uteka. Wakinye se nabyara. Iyo wumva ibintu bakinnye nkaseka nkavuga ngo Yakoze ngasanga umwana wawe. Anda, akira mwana we ngo yari keza. Uriya mwana wawe nde ngasa nkaho fotokopi akiri umukobwa. Yahita amujugunya umwana ubona na telefone. None Odette yabyaye muri filime. Ngasa nka zamuze akiri umukobwa, babivuze ngo bagiye guturika. Ariko nasetse bya nyabyo, n'abazabibona bazabona ko nasetse bya nyabyo, byanshekeje pe, ngo afite icyana cyiza ngo gisa nkanjye. Abantu bazanaseka kiri niba mu mahirwe bakavuga ngo umwana usa nkawe. Ndamubwira. Kera nkiri umukobwa, kakwirizwa rya umukobwa nari mwiza, nari ikizungerezi, ukuri buriya mwana fotokopi niko nari meze. Fata y'ibiti wenda nigeze kuryamira hano mu rwa nijoro nsanga yamye Akabari karimo ntabwo yanga. Muzamu nizaho nizaho hejuru. Izo tutari ziravuga mani yari icyayi. Kongera bukaca, nego bukaca. Agiye mu cyumba ajya guhimbaza kuko mwe mugenda mwinjira. Nese ubwo uratekera? Zamu. Alanika. Kigali kiracyari muri no. Kiracyari muri Frank kari. Sheri nkuryameho ndyameho. Yandi mama avuga ngo yamubaye too much none ashaka ko biba. Nuko nibyo biri romantic ibindi mwabikoze. Naza. Umuntu aragenda isoni zikamwica shira n'akaguru. Ntabwo mwangira. Mbe nkukanda nyine ngo ndagukora yinuza. Niba kwagiye gushaka ibindi bintu. Mbese Too much. gira kamera noneho nze murisha yakoze uriya mugabo wawe reba ntereje n'ibiti. Ararotaguzwa. Kigali n'ukuntu akumva arotaguka. Cyangwa ndetse. Zamu. Ragarera. Yashaka Janita akana ke kanini. Ejo Noneho uziko naruhije ufite amezi gahinda uzava hano warize. Nake ni kanini. Akana gatoya. Mpamvu bagatera igitondo baramuhereza. 4, 3, 2, 1, action! Ese nitwe turi kumwe ejo nyamubonye. Aragana ndi kumva. Kumva kujya kabisa. Ikintu cyabwiye yuko bene abakora. Umara utishimye. Cyane uko nanyujijemo ibyo bintu bya Fred. Ntazima binyujijemo si ibintu ese undi kuki wanga amakosa, kuki wanga kubwirwa amakosa kandi ukayakora. Abo karibwira nuza yishimye. Reba Juma nukura kuzikura. Sheri rata yibereye. Njye nabaye ko ajya kwireba. Ahubwo ari ibyaha. Nose yabuze. Kumamagara nese kari ariko kari reka nkubaze. Umuntu w'umugabo aravuga ngo hagati yacu hitamo. Uzi ko nzamuhereza se? Ese uyu mutipe arantwara muri kongo? Akusido cya gitipe.